Asiza ku muhanda. Iki se kandi wowe uratangiye? Umuvandi ntizi wisize ibisuni iyi yose ni ntizaswe ugize winjiramo, mbonye uzi uko ubwawe wirukanka mbese igiceri winjira imana. Mbese njye nizanye igiceri hano? Izi wese ntabwo ari iza leta. Mbese nta nubwo ari iza sito. Mwagiye ntibazimenye. Mwagiye mureka kuturenganya. Hereza amafaranga ngaho. Wesize wesiya ku muhanda mani. Uwo muhanda. Ubu ngubu Ubwo wesiya usibye ku kubaka nzira. isi arabizi, nyoka arabizi, ntabyo bazi da, barigaramiye gutya, nawe uraza n'akabuno wakubwe uhita winjiramo nta kibazo. Hereza amafaranga. Mwagiye mureka kwica abaturage. Ubu kujyamo hano biguhombeje iki? Si ifumbire se nguhaye? Reka wa, ntabwo ari ifumbire Zana nguhaye. amafaranga yo kwinjira mu itorero. Ndakapfusha rukara nayo naguha. Ba. Ni. Ariko wandetse. Ushobora kuba amafaranga ino turere tuyinjiyemo. Nayo nguha rwose. Eh, nayo mpa? Ndekana nigende. Serious? Ndekana nigende. Serious? Reka nigende we ngaho, reka nyaguhe. Njye naje kwiga. Dore ngaya, dore, reka akira. Attention. Ariko Ntayakuba. je dumaye nawe ndayikwishyura. Ariko mwagiye umurimo mwigira ahagana haruguru akongera. Twabijyavuye harabyarangiye, tugezeho hano. Yo kwinjira mu itorero. Ndakapfusha rukara nayo naguha. Ba. Ni ibiki? Ariko wandetse rwose. Mudu. Action. Ariko mwagiye umurimo mwigira ahagana haruguru akongera. Twabijyavuye harabyarangiye, tugezeho hano. Aze ko muri kwiti. Twagiye mudu. Action. Ibintu ni bibi. Ushobora kuba amafaranga ino turere tuyinjiyemo. Nayo nguha rwose. Eh, nayo mpa? Rekana nigende. Serious? Rekana nigende, reka nigende we reka nyaguhe, reka nyaguhe. Njye naje kwiga. Dore ngaya, dore, reka akira. Attention. Je dumaye nawe ndayikwishyura, ntabwo wacika. Kandi sene yayifashe wajemo bani misha nkatinga ntabwo nari kumwumva.